Precision Lifetime Show aho mugenda rwose mugezweho ibintu bigiye bitandukanye. Ubu ngubu rero turi kuri Lakeway, ahantu heza cyane twatembereye n'urubyiruko rwa Austin. Nitwa Halima. Oh Halima, niryo zina ryanyine ufite? Ingabire. Oh Ingabire. Oh wagabiwe nande? N'Imana. All right. Ni karibu rero hano kuri Precision TV wahageze. Ndabizi yuko wadukurikiranaga cyane. Ese ubundi utuye muri Austin? Utuye he? Oya, mba muri Minneapolis, Minnesota. Minnesota. No kubivuga ntago ari ibintu byoroheje. Okay, Minnesota. Hanyuma se wageze muri Austin gute? Muri Minnesota seho wahageze ryari? Naje kwiga muri 2014, so basically maze 3 years muri US. Muri Minnesota nyine niho niga. Austin naje last Tuesday. Okay. Basically maze almost a week. Naje for spring break. All right. Ubwo tuvuge ko uri umunyarwandakazi wiga hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wiga muri Minnesota. Yego. Okay, umaze wavuze ngo umaze imyaka ingahe? Maze imyaka 3 muri Amerika. Imyaka 3. All right. Ni gute se wabonye nyuma yo kugera muri Austin nk'umujyi mukuru wa Texas, tukaba dufite n'ibintu bigiye bitandukanye, buratugiye tugira utuntu tw'umwihariko, turi capital city ya live music ku isi hose. Icyo kintu sinzi niba warukizi nacyo. Nari nyizi. Oh warukizi. All right, urumva ko wageze ahantu heza cyane. Mbwira, kuva waza kwa kabiri, ni ibihe bintu wakunze hano muri Austin? Nakunze ibintu byinshi, nakunze gutembera, twagiye ahantu hatandukanye. One of the best places ni Hamilton Park. Okay, aho twagiye munsi. Yeah. Oh, that's good. I love that place too. Mm-hmm. That's a great place to go, and also Lakeway hano turi ni heza. View ni nziza, amazi, the people around. Hari n'ahantu twari turimo turya brushette hari hejuru gutya. Nuko wenda abantu bari kutubona hano hakurya hari ubwato, hano turi ku mazi. Ni kihe kindi kintu wakunze uretse hano muri rusange hano muri Austin? Icya mbere ni abantu. Austin hari Abanyarwanda benshi, Abarundi, so ni community, East African community, cyane cyane u Rwanda n'u Burundi. So abantu bari so great, so nice, like it's so fun to be here and hang out with you guys. All right, uri muri mu Rwanda once again. Yeah, kuko tuba tuvuga ikinyarwanda ibintu byose. All right, ako nakantu keza cyane. Tubibutse ko yari Precision TV muri kumwe na Dezos na Halima. Ngaho tubwire, numvishe inkuru z'uko ngo ukurikirana Precision TV cyane. Atubwire bimwe mu biganiro ukunda hano kuri Precision TV, n'iki ukundira Precision TV? Bimwe mu biganiro nkunda, icya mbere ni uko Precision TV mugerageza guhuza Abanyarwanda n'Abarundi bose bari hano, kugira ngo like ba sharing experiences zabo in the US, kandi bumve like batari lonely, bumve ko nubwo batari iwabo mu gihugu ariko at least bari kumwe n'abantu hano, so bawumva ari like ni ikiganiro cyiza. Yeah, it's fun kuko cyereka abantu bari mu Rwanda yuko Abanyarwanda bari hano n'Abarundi bakurikirana amakuru of like what's going on back home. Like nago muri hano mwibagiye ibihugu byanyu, like you still know what's going on in Rwanda, Burundi. Also ni byiza kuba icyo kiganiro like cyerekana experiences z'Abanyarwanda n'Abarundi bari hano, ku buryo umuntu uri nko mu Rwanda cyangwa i Burundi amenya ibiri kuba like ose mubayeho mute gutyo nyine bakabimenya. So nicyo kintu cya mbere nkunda about Precision TV. Good job. Umwana ndikumva mwamukubitira amashyi. Okay, it's okay. Urumva ko ni ibintu byiza cyane, arawikurikiranye, abona importance cyangwa se akazi, cyangwa se ibintu byiza Precision TV igenda ikora. Nkawe nk'umunyeshuri w'umunyarwandakazi uri kwigira hara muri Minnesota, ese ubundi ni muyihe university cyangwa se college? Niga kuri St. Olaf College. All right. Hanyuma se wenda ni iki wabwira nk'abanyarwandakazi bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bijyanye no gukurikirana wenda ibiganiro bya Precision TV, cyangwa se wabashishikariza iki muri rusange mu rwego rwo kwikura mu bwigunge? Nabashishikariza gukurikirana Precision TV, yaba kuri Facebook zanyu murabisharinga, no kuri YouTube.
bakareba kandi bakasubscribinga kubera ko bigufasha like hari igihe usanga uri nk'umunyarwanda wiga ku kigo like ari we munyarwanda wenyine uhiga nkanjye nagize amahirwe tuhiga turi abanyarwanda batanu so yeah mba numva nta kibazo mfite ndi kumwe n'abantu biwacu tuvuga ikinyarwanda like we help each other out so precision tv igufasha like kureba fun things abandi banyarwanda cyangwa se abarundi bari mu yandi ma state bari gukora kandi Texas is a very fun state to visit. Harashyushye like muri Minnesota nagomba nambaye gutya like haba hakonje kuko ari muri North harakonje ariko hano hahora hashyushye so like it's a great so how do you feel about our weather like our climate kuri wowe bikubwira iki nk'umuntu utuye hano muri Austin compared to people from Minnesota kubijyanye n'imibereho wenda tubihuze na cya kibazo cy'ibyo wahakundiye Texas na Minnesota of course ni state ebyiri kwezi zitandukanye kuko Texas ni muri south south ukunda kuhasanga abantu b'ubwoko bwose like it's very diverse like hari diversity hano usanga abanyafrika usanga aba Mexicans benshi usanga abazungu ariko twebwe in the north ni mu bazungu gusa so kugira ngo uzabone umunyafrika cyangwa se undi muntu w'umwirabura cyangwa utari umuzungu biragoye ni north states nyine z'abazungu gusa ariko south iri very diverse ubona nyine biri byiza huzuye abantu b'ubwoko bwose butandukanye weather ni nziza like nago hakonja kandi hano like mufite great places to visit like it's very fun all right Halima rero niwe twari turi kumwe hano kuri Precision TV nge ndi Diesel Steak rero wakoze cyane ariko mbere yuko dusoza nuwe butumwa wabwira abantu muri rusangi abanyarwanda muri rusangi n'abarundi n'abakongomani kubijyanye n'ibintu by'imibereho myiza cyangwa se imibereho hano muri leta zunze ubumwe za Amerika message natanga nuko hano muri Austin nkuko nabibonye hari ama opportunities menshi yakazi kandi kindi I don't think ko hano ubuzima bwa kugora uri nk'umunyarwanda cyangwa umurundi kuko ufite abantu hasanga uraza like ntaguri wenyine nagutangiye ubuzima wenyine ufite abantu bagufasha baguhelping out to know like new opportunities cyangwa se bakabana gufasha in anything you need so like Austin is a great place All right. Indi message natanga people should keep on watching Precision TV. Kuko niyo TV yonyine nabonye like yerekana experiences z'abanyarwanda n'abarundi. N'abakongomani n'abandi bose muri East Africa in the US. Niyo yonyine ushobora gukurikira nkareba. Good job Halima. Dushimire cyane rero Halima wari uri kumwe na Precision TV mu kiganiro cyanyu cya Precision Lifetime Show. Bosco nawe ndakubonye hano kuri Lakeway. Wowe wahabonye gute nk'umuntu utuye hano muri Austin? Mbere na mbere ndabanza kwisegura kubera ijwi ryanjye ntirimeze neza. Okay. Harimo akabazo ariko ntabwo ari cyane ndagerageza. Alright, ngo mwamwumvishe rero Bosco ngo harimo akantu gatoya mu ijwi muze kubyihanganira wenda nimwumva bazi itari gusohoka neza cyangwa se ijwi ritari gusohoka neza. Urakaza neza rero ni hano kuri Precision TV nk'uko nabibabwiye ni uyu ni Diesel Steak of course. Bosco nari nkubaje nti se hano uhageze kangahe ni Lakeway na hantu hagiye hatandukanye heza cyane nuko kamera mana atari kubaza kubyerekana ariko urabona nka bira bice byose n'ahantu ho gusohokera ahantu ushobora kugira urabona ko n'ahantu heza cyane kuri wowe bikubwira iki nk'umuntu w'umuturage wa hano muri Austin nk'umuturage wo muri Austin n'ahantu heza kandi hashimishije hano ni ubwa mbere mpageze ariko bitavuze ko ari ubwa mbere ngeze muri kano gace ariko ni ubwa mbere zohokeye hano ugitembera rimwe na rimwe nkanyuzamo ngatembera gake gake I know aha naho nabonye ari ahantu heza ho gutemberera kuri famiye ku bantu bari kumwe n'inshuti zabo n'ahantu heza cyane urakoze cyane rero ni byiza cyane ariko wenda tutarajya kure cyane ikindi kibazo wenda nakubaza muri rusange uretse wenda kuba wabipanze ugasohokana n'abandi na Precision TV timu ya Precision TV kuri wowe ubundi gusohoka cyangwa se kuvuga ngo ufate umwanya wawe utembere ni iki biba byagusayidira cyangwa kugufasha mu buzima bwawe cyangwa mu kazi kawe ka buri munsi
gusohoka uko mbifata cyangwa mbibona mu buzima bwa buri munsi hano muri iki gihugu turakora cyane kandi kugira ngo umuntu abeho agomba gukora ariko iyo wakoze ugomba no kugira kanya ko kugira ngo uruhure ubwonko bwawe uruhure umubiri wawe kugira ngo ubashe no kuzabona uko ukora nanone ejo hazaza gusohoka rero ni ikintu cy'ingirakamaro kandi kiba gikenewe mu buzima ntabwo twagikora buri munsi kuko tuba dukeneye no gukora akazi ariko ukanyuzamo nka weekend imwe ugasohoka ukaruhura ibitekerezo ukazasubira ku kazi uri mbese uri mu murongo uri en forme niko babyita mu gifaransa niko babyita ikiganiro ni precision lifetime urumva nyine tugenda tuganira ku buzima muri rusange urumva no kuba abantu batekereza umwanya wabo ati dusohoke tujye kuruhuka iyo ni lifestyle y'umuntu ku giti cye kuri wowe ubuzima hano muri Austin muri uyu mujyi wa Austin ni muri Texas ni mu mujyi mukuru ubuzima kuri wowe hano nk'umuntu hatuye hamaze ni kitari gitoya wowe kuri wowe ubona ubuzima buhagaze gute ese nta kibazo se cyangwa se ni izihe ngamba ku giti cyawe ubona za amelioratio z'imibereho yawe ku giti cyawe ubuzima burya ubuzima cyangwa bukagira icyerekezo butewe na nyirabwo aho bujyanye niho bujya uko bufashe niko bubaho ariko muri rusange ubuzima bwo muri Austin ni bwiza nk'impamvu yatuma mbivuga nuko mbere yuko ntura muri Austin nahoze ntuye muri California ariko mva muri California nje muri Austin kubera cya cyerekezo cy'ubuzima kugira ngo ugire icyo ugeraho gitandukanye n'icyo wari ufite cyangwa wari uriho Austin rero ni ahantu heza ho gutura ahantu heza ho kuba ahantu heza ho gukorera muri rusange ibintu by'ubuzima muri Austin bumeze neza mbo ejo bundi hashize ibyumweru bibiri Austin umujyi wa Austin ari umujyi wa mbere muri Amerika mu mijyi myiza yo guturamo bikaba byarazanye na n'ibintu bya immigration byo kuba abaturage bagiye batandukanye bifuza kuza gutura hano bigatuma wenda ubuzima burushaho kuba bwahenda kuri level y'abantu cyangwa se y'abaturage bano baciriritse cyangwa ba middle class kuri wowe nta byubonamo wenda byateza ikibazo cyangwa se ngo bitere ihungabana ku buryo buri economique cyangwa se mu buryo bwa demographic situation ubundi mu buzima iterambere rijeho haba impinduka nyinshi zitandukanye muri ekonomi vi social ni ukuvuga ngo iyo abantu bagenda biyongera ahantu bwa buzima babagamo burahinduka amazu bakodeshaga kazamura ibiciro ibyo bahahaga ku masoko bikahindura ibiciro ariko ni ukuvuga ngo iyo ubaye ahantu cyangwa ubayeho ugomba guhora ugendana n'igihe ukamenya igihe uko gihinduka nawe ugahindukana nacyo kugira ngo ubashe kuba mu buzima ugendere uko igihugu cyangwa se akarere utuyemo kazamuka nawe uzamukane nako ntabwo nabibonamo nk'imbogamizi kuko buri wese agenda ashaka aho abona ibimworoheye cyangwa ubuzima bwiza kandi nanone ntiwabuza n'abandi kuza bagusanga nawe uzi ko wabonye ibintu byiza iki ni igisubizo cyiza cyane kuko ni ukuvuga ngo iterambere aho rikujyana ryaho nawe ugende mbere ni ukuvuga ngo ibanga nta rindi uretse kuvuga ati niba iterambere rije why not njye ntaba pariti ya rya terambere nkaba umwe mu bagomba kurizamura ndetse nkagendana naryo nange rikazamura alright Bosco rero ni umunyarwanda utya no muri Austin Texas amaze igihe kitari gitoya Bosco rero wenda n'ubwa mbere wenda uje utumiwe kuri Precision TV wowe ni ryari wabonye bwa mbere ibiganiro bya Precision TV cyangwa se wowe ku giti cyawe Precision TV ubona se ari uwe musanzi itanga ku banyarwanda kuri East Africa cyangwa se ku bandi banyafrika batuye hano muri aka gace muri Amerika muri rusange sinavuga ngo ni ryari nayibonye bwa mbere hashize iminsi ariko nayibonye aho ngereye muri Austin Texas mvuye muri California igihe nayiboneye sinavuga ngo ni ryari ariko nayibonye neza kandi ikindi ni televiziyo ni network
ihuza abantu guhuza abantu ni ikintu cyiza noneho ni ikintu twibonamo nk'abanyafurika ntabwo tukibonamo nk'uwavuye mu gihugu runaka ahubwo tukibonamo nk'abanyafurika baturuka muri Afurika bikubaka umubano bikubaka ubufatanye bikubaka sosiyete nyafurika muri Amerika. Alright, ni igisubizo cyiza cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo uyu musanzu wa Precision TV birafasha cyane abantu guhura bagasharinga wenda si life bagasharinga experience. Kubera ubuzima bwa buri munsi tuba turimo bwo gukora akazi kugira ngo tubone imibereho tugira ngo dutere imbere ni bya bindi nakubwiye bihuza no gusohoka. Ibyo rero Precision TV bigiramo uruhare kugira ngo tubashe kugira ya network abantu bahure. Alright, kingira akamaro cyane. Alright Bosco, Bosco rera rakoze cyane. Tubibutse kwiyari Precision TV, Bosco urakoze cyane kandi wakoze kwitabira ubutumire bwa Precision TV. Murakoze cyane rero abadukurikiye, tubibutse yuko iyi ni Precision TV turi kuri Likeway.